Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi ni umunsi w'isengesho, tukaba tugeze kuri Zaburi ya 37, mudukubo ni 36. Zaburi ziri kudufasha kurushaho kwegera Imana, kuko Zaburi ubwayo ni isengesho. Nongereye mbisubiremo, si ngombwa ko Zaburi yabivuga amagambo wowe wifuza kugira ngo wumve ko wayisengeyemo. Icy'ingenzi ni ukumenya ko Nyagasani ayikunda uko iri, kandi akanezezwa no kuguha icyo wasabye, kabone naho waba utakivuze mu izina, ariko iyo wasengeye muri Zaburi uba wabitunganyije. Dusenge. Ntugahangayikishwe n'abagira nabi cyangwa ngo ugirire ishyari abahendanye, kuko bagwangara bwangu nk'ibyatsi, bakuma nk'igisambu cyari kigitohagiye. Iringire Uhoraho kandi ugenze neza, kugira ngo ugume mu gihugu kandi uhagirire amahoro. Nezezwa n'Uhoraho, nawe azaguha icyo umutima wawe wifuza. Yoboka inzira igana Uhoraho, umwiringire nawe azakuzirikana, maze ubutungane bwawe abugaragaze nk'umuseke ukebye, n'ubutabera bwawe bumere nk'amanywa y'ihangu. Gumana ituze imbere y'Uhoraho, umwiringire. Ntugahangayikishwe n'uwahiriwe na byose, n'utunzwe n'amayeri ntakakubabaze. Reka uburakari wimurwaho umujinya, woye kwijujuta kuko byakugwa nabi. Koko rero abagira nabi bazageraho barimburwe, naho abiringira Uhoraho batunge igihugu. Hasigaye igihe gito, maze umugira nabi akavaho. Uzamushakira aho yari atuye, usanga atakiharangwa. Naho abakene bazatunga igihugu, bagira amahoro asagambye. Umugiranabi ahora acura inama yibasiye intungane, maze akayihekenyera amenyo. Ariko Nyagasani aramugaya, kuko abaruzi umunsi we wegereje. Abagiranabi bakuye inkota, bafora n'imiheto kugira ngo bice umukene n'indushyi, banasogote intungane. Nyamara inkota bafite izabagarukana ibahuranye umutima, n'imiheto yabo izavunagurike. Uduke intungane itunze turayihira kurusha byinshi by'abagiranabi, kuko amaboko y'abagiranabi azakenyagurika, ariko Uhoraho agashyigikira intungane. Uhoraho ateganya iminsi y'abindakemwa, n'umugabane wabo uzahoraho ubuziraherezo. Ntibazakorwa n'ikimwaro igihe cy'amage, n'igihe cy'inzara bazarya bahage. Naho abagiranabi bazarimbuka, abanzi b'Uhoraho bamere nk'ibyatsi byo mu gisambu, bayoyoke nk'umwotsi. Umugiranabi asaba inguzanyo ariko ntiyishyure, naho intungane ikagira ibambe, igatanga ku buntu. Ab'Uhoraho yahaye umugisha bazatunga igihugu, naho abavumye barimbukire gushira. Uhoraho ni we utuma umuntu ashinga intambwe, maze inzira anyuzemo ikamuhira. Iyo atsikiye ntatembagara, kuko Uhoraho ari we umufasha ukuboko. Kuva mu buto bwanjye kugeza na n'ubu nshaje, sinigeze mbona intungane itereranwa cyangwa urubyaro rwayo rusabiriza ibyo kurya. Iteka intungane igira ibambe, igatanga inguzanyo, n'urubyaro rwayo rukagira umugisha.
irinda ikibi maze ukore icyiza, nibwo uzagira aho utura ubuziraherezo, kuko Uhoraho akunda ibitunganye kandi ntatererana abayoboke be. N'abagiranabi bazatsembwa bidasubirwaho, inyoko y'abagiranabi igende buheriheri. Intungane zo zizatunga igihugu zigiture ubuziraherezo. Umunwa w'intungane uhora uvuga iby'ubuhanga, ururimi rwayo rukavuga ibitunganye. Amategeko y'Imana yayo yahoza ku mutima, ikagenda itikanga icyayihutaza. Abagiranabi bahora bagenza intungane, bagashakashaka uko bayica, ariko Uhoraho ntayibegurire, ntareke itsindwa mu rubanza. Iringire Uhoraho kandi ukomeze ukurikira inzira ye, azagushyira ejuru kugeza ubwo utunga igihugu, maze uzibonera ukuntu abagiranabi batsiratsizwa. Niboneye uko umugiranabi akoresha ubushobozi afite, mbona n'uko atumbagira nk'isederi yo muri Libani. Ariko hanyuma nongeye guhita nsanga yarazimiye, mushakashatse sinongera kumubona. Nyamara irebera umuntu w'umuziranenge, wirebera umuntu w'inyangamugayo, kuko umuntu w'amahoro asiga imbuto. Abigometse bose bazazimirira icyarimwe, n'inyoko y'abagiranabi icike burundu. Agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho, niwe buhungiro bwazo igihe cy'amakuba. Uhoraho arabafasha, akabarokora, akabakiza abagiranabi, maze akabarengera kuko ari we bahungiyeho. Amina. Uhoraho Mana yacu, tugushimiye ko watwimenyesheje. Tugushimiye kutemeye ko turindagira inyuma y'Imana z'inyamahanga, wemera kutubera Imana kandi ukibura imisaya yacu ngo turangamire mu ijuru, twe kwiruka inyuma y'ibitagira shinge. Ndagushimiye n'umutima wanjye wose Mana yacu, Mana nzima watwihereye ijambo rizima kugira ngo turisengeremo maze tugere aheza, kugira ngo turikubwiriremo maze utwumve. Ndagushimiye ko waduhaye Zaburi, isengesho rituma turushaho kukwegera. Uhoraho ndagushimiye n'umutima wanjye wose. Nongeye kugushimira kandi kubw'ibitangaza byinshi udahwema kudukorera. Uhoraho nyiringabo ndagushimiye. Ngushimiye abo turi kumwe mu rugendo rugana mu ijuru bose, ndetse n'abo tutari kumwe ariko bahasi inzira ibirenge bagana mu ijuru. Uhoraho Mana y'amahoro, ndakwinginze kugira ngo twese uduhe umugisha, maze ijuru duharanira tuzaryinjiremo. Mana nziza, Mana nzima, ndasenze kandi nsabiye n'abariya abantu bari mu bujiji, bibereye mu byaha basa naho batitaye ku kazaza hejo, ahubwo bakumva ibyabo babishyikiriye. Abo ngabo rero, Uhoraho Mana nzima, ndabasengeye kuko biyibagije bakirengagiza umuremyi wabo. Ndabasengera kugira ngo bakize kandi urabishoboye Mana. Bakize kandi ubavane mu bujiji butuma biroha mu byaha. Mana nziza, nsengeye buri wese muri twebwe muri uru rugendo turimo, ku mutwaro yikoreye umuremereye, ndasenze kugira ngo buri wese umuhe kukurangamira, ye kwishimira kugenda nk'umugiranabi, cyangwa se ngo agirire ishyari umugiranabi, kuko umugiranabi uko yaba ameze kose uyu munsi, ariko ejo azaba yabaye nk'ibyatsi byumye. Ayo niyo magambo Zaburi yakoresheje uyu munsi. Uhoraho
Mana nzima ndakwinginze kugira ngo twe guhangayikira cyangwa se kurarikira iby'abagira nabi uduhe guhazwa n'ibyo dufite uduhe kunezezwa nuko turi kandi mana y'amahoro uduhe gutanga amahoro aho turi hose Mana nziza ndakwinginze kugira ngo buri wese muri twebwe umuhe kunyurwa n'ibyo afite Ni ntambwe ushaka kuduteza tuyakire ariko tudafite ishyari tudafite akangononwa ahubwo duhora dushimira muri byose Uhoraho mana y'amahoro ndagushimiye n'umutima wanjye wose ndagushimiye kubw'intambwe waduteje twebwe abagenzi bagana mu ijuru buri wese ku giti cye intambwe wamuteje uhoraho ndayigushimiye mana nziza rero duhe umugisha kandi turawukeneye uduhe umugisha wo kugenda muri iyi si y'umwijima turangwa n'ikimenyetso cy'ukwemera mana nziza urabishoboye niyo mpamvu iyo tubisaba tuba tuzi neza ko dusaba ibizashoboka turakwinginze rero kugira ngo ukomeze ubane natwe ugendane na buri wese umukize imihangayiko n'imibabaro y'isi uduhe imbaraga zo kuyitwara twishimye kandi uduhe umutima wo kubabarira uhoraho turakwinginze utwumve utubabarire Jeremo twumve nyagasani Jeremo twumve nyagasani Amaherezo y'intungane nayo mugira nabi ntabwo aramwe Zaburi uyu munsi iratubwira ngo ntugahangayikishwe n'abagira nabi cyangwa ngo ugirire ishyari abahendanye cyangwa ababeshyi kuko bagwangara bwangu nk'ibyatsi bakuma nk'igisambu cyari gitohagiye uyu munsi urababona ukabona ko ari beza muvandimwe ugana mu ijuru ndetse ukaba wakwifuza gusa nawe nabo ariko tuza akanya gatoya utegereze kubona iherezo ryabo Nabonye abantu benshi bagiye biratira mu byaha ndetse bikagera naho bidutera ishyari n'ipfunwe ukumva wagera ubwo witwara nkabo kugira ngo nawe isi kuryohere ariko ngakomeza kumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo ntukore nkabo bariya nta abanyamahanga ntugende nkabo nturebe nkabo ahubwo wowe komeza unyiringire nyamara amaherezo yabo amenshi twagiye twibonera n'amaso yacu twabonye ko bagize amaherezo mabi ndetse uyu munsi ugasanga aho twebwe tugihumeka abenshi mu bagiye bagira nabi ugasanga icyaha ntago cyabahiriye bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru twese turashishikarizwa kugira umutima utunganye kugira ineza mu mutima kabone naho twapfa ariko tugapfira mu mana erega kubaho igihe kirekire ntago ari byo bivuga kuba ukundwa n'imana imana irakureba ikavuga iti uyu mwana wanjye reka mwimure ikakwimurika kuvana mu isi y'abazima ariko igiye kugutuza aheza ho mu ijuru hahandi tuzagera ntitwongere kugira amarira n'amaganya n'imibabaro iyo nyagasani rero yakurebye akavuga ati ndakujyanye kandi niho nkujyanye nuko aba yabonye ko ariho heza kandi aba yahaguhitiyemo bagenzi tugana mu ijuru rero ntabwo tugomba gutekereza yuko kubaho igihe kirekire ariko kugaragaza ko Imana igukunda Oya Imana ishobora kugukunda ikanagutwara ukiri mutoya birashoboka cyane rwose ariko icy'ingenzi naho ikujyanye n'icyo yaguteguriye cyangwa se aho wateguye wowe uzicara kuko twamaze kumenya yuko ibyicaro tuzabona bizaba bijyanye n'ibikorwa byacu bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru Uhoraho aradusaba kumwiringira kandi tukagenza neza kugira ngo tugume mu gihugu kandi tuhagirire amahoro
Zaburi y'uyu munsi iravuga ngo nezezwa n'Uhoraho nawe azaguha icyo umutima wawe wifuza. Ntabwo uzigera umwegera ngo umubwire ngo Mana ndashaka ikintu akikwime, ahubwo azakugirira neza. Zaburi iratugira inama ngo yoboka inzira igana Uhoraho, umwiringire nawe azakuzirikana, maze ubutungane bwawe abugaragaze nk'umuseke ukebye, n'ubutabera bwawe bumere nk'amanywa y'ihangu. Gumana ituze imbere y'Uhoraho, umwiringire, ntugahangayikishwe n'uwahiriwe na byose, ntutunzwe n'amayeri ntakakubabaze. Ni ukuvuga ngo hari abantu baba batuye mu cyaha, bibera mu kinyoma, ariko ibyo ngibyo bigatuma ku isi tuba tubona basa neza, mbese bahagaze neza, ndetse tukanabishimira. Abenshi tukanifuza kumera nkabo, ariko Uhoraho aratubwira muri Zaburi y'uyu munsi, ari ryo sengesho ryacu uyu munsi, ngo ntugahangayikishwe n'uwahiriwe na byose, n'utunzwe n'amayeri ntakakubabaze. Ntukamugirire ishyari utunzwe n'amayeri, ni ukuvuga ngo ni umuntu w'umugira nabi utunzwe no guhemuka. Uwo nguwo rero ntakakubabaze, kuko agwangara akanya gatoya akaba arumye. Hasigaye igihe gito umugira nabi akavaho, uzamushakisha aho yari atuye usanga atakiharangwa. Haleluya. Reka uburakari muvandimwe wimurwaho umwijima, umujinya, woye kwijujuta kuko byakugwa nabi. Koko rero abagira nabi bazageraho barimburwe, naho abiringira Uhoraho batunge igihugu. Kuko Uhoraho ari we rutare twegamiye, kandi akaba ari we dukesha ubuzima dufite. Abagira nabi bakuye inkota, bafora n'imiheto kugira ngo bice umukene n'indushyi banasogote intungane. Nyamara aleluya, inkota bafite izabagarukana, ibahuranye umutima n'imiheto yabo izavunagurike. Bavandimwe tugana mu ijuru, uyu munsi iri sengesho dukoze niridukangurira kumenya ko hari Imana ihorera abapfakarengane, hari Imana ireba ikarebera mu bwihisho, kandi ikaba ari Imana itakunda kuvuza induru. Izabikorera kwiyubahisha, izagutabara. Hari ibikugoye, hari ibiremereye imbere yawe, hari ibyo abantu baguteze nk'imitego, ndetse ukaba uvuga uti ibi ngibi byo sinzabisimbuka. Nyamara inkota bafite uwo Uhoraho bivuga izabagarukana, ibahuranye umutima n'imiheto yabo izavunagurike. Abo baguteza imitego, abo bakugirira nabi, abo bazi kutazongera kubaho, nyamara uriho. Uduki intungane itunze turayihira kurusha byinshi by'abagira nabi, kuko amaboko y'abagira nabi azakenyagurika, ariko Uhoraho agashyigikira intungane. Haleluya. Amaboko y'intungane azagira umugisha, ariko ayabagira nabi azavunagurika. Kubera ko Uhoraho ari mu ruhande rwacu, ntacyo tuzaba, nta n'icyo tuzabura. Nitureke rero Imana itwiyoborere, nitureke Uhoraho ari wakomeza kutubera Imana, tureke Imana yitwa Imana kuko ikwiriye kwitwa Imana, kandi kuko ni Imana. Izina ryayo nta kindi twarenzaho, ni Imana yiyujuje mu butagatifu, yiyujuje muri byose, nta na hamwe icagase. Naho abagira nabi bazarimbuka, abanzi b'Uhoraho bamere nk'ibyatsi byo mu gisambu, bayoyoke nk'umwotsi. Abagira nabi, uyu munsi Zaburi yatubwiye ku bagira nabi n'abintungane. Intungane ubwo ni abagira neza, abagira nabi ni abagira nabi nyine, ni abanyabyaha. Muvandimwe ugana mu ijuru, umaze kumva icyo intungane ari cyo, ukumva n'umugira nabi icyo ari cyo, nuko abayeho, nuko azarangiza, ntabwo nashidikanya kuvuga ko wifuza kuba mu mubare w'intungane.
ariko kandi nubwo uwo mubare w'intungane uriho ntabwo Imana izagufata ku ngufu ngo uyugutekemo yaguhaye ubwenge n'ubwigenge kugira ngo uhitemo ikibi n'icyiza nakugira inama rero yo gukomeza guhitamo neza ugahitamo kugendana na Yesu ukareka kwiyobora mu bitekerezo n'ibyiyumviro byawe ahubwo ukareka Imana akaba ariyo ikwiyoborera ndasabira buri wese muri twebwe umugisha n'amahoro kandi ndasaba kugira ngo yizaburi n'amagambo yayo biture muri twebwe ubuziraherezo nitube abagabuzi b'amahoro nitube intumwa z'amahoro aho turi hose nyagasana akomeze atwiyoborere ndashima Yesu watugize umwe kuko ku bwacu ntago byari gushoboka niwe wapanze ko duhurira muri izi nyigisho kandi n'abandi tugenda tuzihuriramo ndetse nabo tuzazihuriramo tutaramenya aho hose ni mu rugendo nyagasani yaduteguriye ndamushimye rero n'umutima wanjye wose ko yaduhitiyemo inzira ikwiriye kandi inzira nziza ibyo byose yabikoreye kwiyubahisha kuko iyo hataba kubwe ntago byari gukoreka mana ndagushimiye ko wabikoze ku bushake bwawe ukatugira abana bawe ku bushake bwawe shimirwa nyagasani Yesu shimirwa mana data ushimirwe mana roho mutagatifu butatu butagatifu mushimirwe iteka ku izina ry'Imana data na mwana na roho mutagatifu amina